mbere sebe itarabomboka twari dufite umutekano ino sebe yabazadu ubufasha bayikore na abaturage bumenye gitandukanye y'akarere ka Rubavu bavuga ko bangamwe n'umugezi wa Sebeya uhuru basenyera mu bihe bitandukanye by'imvura dore ko ngo no muri iyi minsi y'umugezi wuzuye mu buryo budasanzwe maze ukangiza byinshi ibibazo dufite bya Sebeya mbere sebe itarabomboka twari dufite umutekano ariko none hariho yaturutse haraguru aho bita mukiribata bo irongere bomukira hangaha muri gasenyi dufite ikibazo cya Sebeya kandi koko Sebeya inyuraga iwacu Sebeya yarasakaye mu mazu amwe arasenyuka atuma abaturage bimuka bajya gucumbika impungenge ni nyinshi kuko zituma turara tudasinziye n'igihiziye gatwara imyaka ugasanga n'amazu yaguye menshi buri gihe cy'imvura muri rusange Sebeya ihora yuzura Aba baturage barasaba ko inzego zibishinzwe zagira icyo zikora mu gukumira no gushakira inzira amazi y'uyu mugezi wa Sebeya kugira ngo uyu mugezi utazakomeza kwangiza ibyabo ndetse no guhitana ubuzima bw'abantu. Ubwo rero icyo dushaka gukura mu tuvugire. Yari ya Sebeya muyizitire mwivuye inyuma. Ako tukuyubaka neza wenda none se twajyahe. Ba nta bukode dufite ngo twakubaka. Ndaba. Mu kugira ngo yino Sebeya abayubake neza nibamara kuyubaka abantu bature mu mahoro. Imvura yaguye iyo ruguru mu mashyamba niho sebe yibona ukwizi gasenya guri ibintu twasaba nk'inkunga kugira ngo bazayigomere yamaziye kujya sandaza abantu cyangwa ari n'ubushobozi batuboneye bwaho gutura bakaba bahadushyira dukwiye gutabarwa pe bazangira kudusenyera nuko ari yo Sebeya iturukaga ikajya mu yirana imyaka katwangiriza no mu mazu mwadushiraho sengenge bakakora umuganda sibagakora nguko bakoze kunyunda nuko tugwanaho rwose Sebeya bakayizitira tukagira amahoro na Sebeya tuzambiye pe oya mutubabare rwose nimbabazi turugusaba kugira ngo turebe yino Sebeya bazadu ubufasha bayikore Niba batayikoze bari bahandi bo batuguranira tuje kutura handi kuko Sebeya iratubangamiye cyane. Niba hari ubufasha mwatubonera bwo kugira ngo yino Sebeya muyigomere mwayigomera. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu Habyarimana Gilbert avuga ko hari umushinga batangiye wo gukumira no gushakira inzira amazi y'uyu mugezi wa Sebeya mu buryo burambye kandi buhoraho ku buryo ngo uyu mugezi wa Sebeya utazongera kwangiza ibikorwa by'abaturage. Ni umushinga dufite none dufite umushinga twari twaratangiye kubikora mu buryo burambye bwo kugira ngo ahagomba gukorwa amatarasi akorwe ahagomba gukorwa guterwa amashyamba aterwe ahagomba gufatirwa amazi afatwe mu rwego ngo hari amadamu zizubakwa hari amaterasi ari gukorwa hegitari 300 ariko n'ubundi turakomeza hakabaho noneho no gusama ibyihutirwa nakwita kurebaho yaba ari guca no muri iyi minsi kugira ngo tuhafunge ariko noneho guhera mu kwa ukwezi ku nubwo ngo imvura irangiye tuzatangira ibikorwa birambye byo kutunganya neza mu buryo burambye birahari hariho birumvikana bashobora kwimuka hakabaho n'abashobora kuzahaguma ariko bigaragaye ko nta bitazashyira ubuzima bwabo mu kaya mu minsi mike ishize ibice bitandukanye by'igihugu byibasiwe n'ibiza bitewe n'imvura yaguye ari nyinshi bihitana ubuzima bw'abantu n'ibyabo ndetse n'ibikorwa remezo byinshi birangirika uyu mugezi wa Sebeya nawe ukaba wuzuye bikabije ku buryo wangije imirima y'abaturage ndetse ugasenya n'amazi atari make cyakora abo baturage bavuga ko amazi y'uyu mugezi wa Sebeya yaramutse ashakiwe inzira mu buryo bukomeye ngo bishobora kuzagabanya ibibazo baterwa n'uyu mugezi Gasto Nirembere BTN TV mu karere ka Rubavu ho mu ntara y'Uburengerazuba